hari igihe umuntu aba afite impano yo gukora ibi n'ibi, ukaba ufite hari ukuntu ufite ibitekerezo byiza by'iterambere pe, ikibazo ni kimwe, ikibazo kigahora ari kimwe, ugahora ubwira ubwonko bwawe yuko ibyo bintu ikintu kimwe kibi ni uko buriya amagambo tuvuga, ibyo tubwira ubwonko bwacu cyangwa twibwira ubwacu biba bikomeye cyane ku buryo ubwonko bufata nk'aho ari ukuri kandi kugomba kubahirizwa. Iyi si ntishobora kukwizera cyangwa kugira ikintu ikubonamo mbere y'uko wowe ubyibonamo nta cyizere wifitiye, n'undi wese ntacyo ashobora kukugirira. Ashobora kuvuga ati uyu muntu rwose ari smart, ameze neza, ariko ugasanga uburyo witwara, ukabona amagambo uvuga uri gushaka wenda tuvuge wagiye nko gusaba ahantu akazi cyangwa muri interview, umuntu akabona ari kukubaza ikibazo urimo uratitira, mbese uri kwitwara nk'umuntu ufite ubwoba, kandi uzi ko ako kazi uje gusaba niko kagomba kugutunga, niko ugomba gukuramo imibereho, ugasanga nta cyizere wifitiye. Uzajya kuguha akazi nawe azareba uyu muntu azabasha, nagira situation ahuriramo nayo ikomeye, azabasha kuyabuzaga, azabasha gukavaringa iyo situation. Dore impamvu abantu benshi ndetse nawe urimo kwigirira icyizere biri mu bintu bisigaye bikomeye cyane. Hari ukuntu ubona abantu benshi baratsinze, ukajya kumva ngo uyu mukinnyi runaka, uyu muntu runaka ni umutsinzi muri ariya n'amahirwe yagize, njye byashoboka. Ubu njye nakora filime nziza igakundwa ikaba yajya ku rwego mpuzamahanga, tekereza kuki uriya yabikoze bigakunda, kuki wowe utabikora? Ni iki gituma utigira icyizere? Iki kiganiro cy'uyu munsi ndaguha impamvu enye, izo mpamvu enye tugiye kuganiraho, ngiye guhita nkubwira, ndaza no kukwereka uburyo wakiyubakira wowe icyizere cyawe gahoro gahoro, ukagenda ubyubaka kandi bikagufasha. Reka tuvuge impamvu z'abantu batagira icyizere, nyine ukuntu baba batekereza. Ubwo ni imitekerereze tugiye kujyamo. Uyu munsi tugiye kuganira kandi tunigisha, ubwo tugiye kwigira hamwe ibintu bituma tugira icyizere. Bishobora kuba bikubaho utanabizi, ariko muri iki kiganiro The Voice of Life, kwigiramo amakosa ubonemo n'amasomo yagufasha kureka ibyo bintu. Reka tujye ku mpamvu ya mbere, gukunda kwigereranya, comparison. Kwigereranya ni impamvu ikomeye simusiga mbi ishobora gutuma ubuzima bwawe ubuzima bubamo buri munsi buba bubi, udashobora guhinduka. Babarira umbwire, uri kwigereranya n'umuntu ufite etaje ebyiri cyangwa ufite amabizinesi agera nko mu 8, wowe kandi icya mbere cyo urabizi ko nta kintu ufite, nturabasha no kugira ubwigenge bwo kuvuga ngo wimenye basic need, biriya bintu umuntu akenera mu buzima bwa buri munsi. Ukeneye kurya, ukeneye kwambara, niba unikodeshereza ukeneye kwishyura iyo nzu, ukeneye, hari responsibility dufite tuba dukeneye kubahiriza, wowe ukajya kwigereranya. Rero icyo kintu cyo kwigereranya n'abandi, ukumva ushaka kugaragara nkabo, amafaranga cyangwa kumva yuko watsinda nkabo, ibyo bituma wumva udahagije, bigatuma ubuzima bwawe utangira kubaho n'ubuzima bubi, utangira kuba mu buzima bubi bitewe n'uko utumva ko wowe uhagije, uri kumva wowe ubuzima bwawe budahagije. Kandi iyo urebye neza, ntabwo muri ubu buzima dukeneye byinshi. Ikintu cya kabiri, ari nayo mpamvu ya kabiri, impamvu ya kabiri ni ugutinya opinion z'abantu. Abantu benshi babaho bashaka approval, likes, acceptance. Ntabwo ushobora kunezeza abantu bose. Uko niko kuri, ndabizi urabyumva, biraryana mu matwi, ariko niko kuri kandi ugomba kumenya. Narababwiye ati hano ibiganiro tuzatugira twibanda ku mitekerereze
motivation zinyura kuri iyi channel Sunrise TV ntabwo zigamije kukunezeza, ahubwo zigamije kugukangura ukabona yuko hari ibintu ukora bitari ngombwa mu buzima bwawe. Buriya kugira ngo iterambere ribaho ni uko twemera guhinduka kandi tukumva ibintu bitugirira akamaro. Fata umwanya wose wawushyize muri siporo, nkaho uri umutoza, nkaho uri umukinnyi. Wowe niba urimo urafana amakipe, ihe igihe gito. Niba atari ko kazi kawe, ihe igihe gito. Urashaka kunezeza abantu ngo babonye ko nawe ufite ikipe ufana, nawe wayagaye. Oya, ntabwo bishoboka pe. Ikintu cya gatatu, impamvu ya gatatu, overthinking. Gutekereza cyane muzi ko byangiza kuruta ko watekereza akantu kamwe cyangwa wanabyihorera. Ibaze yuko hari umushinga ufite, hari ibikorwa ushaka gukora, ugatangira gutekereza ukagenda gute cyangwa bizagenda bite, ese mama bidakunze ntibazanseka, ninanirwa rero kutigirira icyizere. Ibyo bintu ni bibi cyane. Gutekereza ko nunanirwa bazaguseka, ugatekereza se bizagenda bite, ibintu se nimbitangira. Ariko se ubu ngubu hari ubwo wasanga iki gihe atari cyo cya nyacyo. Ndakubwira ko ibyo bintu byica icyizere cyawe. Ikintu cya kane, kutagerageza. Confidence ntabwo iza wicaye pe. Ntibazagushuke ngo uzagira icyizere kwiryamira, kumva nyine hari comfort urimo. Have ahubwo rekera aho ngaho, biveho pe. Iyo utangiye gukora ibintu utinya uko bigenda, uko utangira uza rero. Buriya hari akantu, urugero rwiza, umumotari wambejuje mu muhanda. Wari uzi yuko kwa kundi ubona abamotari banyuranaho, anyura mu mamodoka ashakamo kunyura nyine, wagira ngo moto ye ntabwo igaragara, agashaka kugenda anyura mu bantu mu mamodoka. Uzi ko hari umumotari umwe nabajije se, wowe ukigera mu muhanda bwawe wahise utangira gukora utu tuntu twawe two kunyuranyura ahantu hose wisodeka. Arambwira ati rero ntikiza mu muhanda bwa mbere, ntabwo ibintu nabikoraga, naranabitinyaga. Ariko arambwira ati uko ugenda utwara buri munsi, kugenda ukora, ni kugenda utinyuka. Buriya ko ugenda ukora ikintu, niba udakoze ikiganiro, niba utabajije umuntu ubona ko hari icyo wamukuraho, kubera ubwo umva, reka iki kiganiro ntabwo kiri bube kirekire. Ngiye kukubwira uko noneho biriya bintu wabyubaka. Amasomo twigira hano nayo adufasha kubaka ubuzima bwacu bwiza. Ntekereza ko umuntu wumva bino biganiro kandi ubikurikirana, tugerana no ku musozo, bibasha kumufasha. Kuko ikigaragara cyo ni uko ibintu mbabwira cyangwa twigira hano cyangwa tuganira, wumvira muri iki kiganiro bibafasha. Ndabibona muri comment, ushyire n'ibitekerezo niba bino bintu bimwe ni iki kikubaho muri bino bintu twavuze haruguru. Reka mbisubiremo mbere y'uko nkubwira ukuntu kuba. Impamvu ya mbere yari comparison. Impamvu ya kabiri, gutinya opinion z'abantu. Impamvu ya gatatu, overthinking. Impamvu ya kane, kutagerageza. Abantu batinya kugerageza. Reka twiyubakire noneho icyizere cyacu. Number 1, tangira n'utuntu duto. Ukivuga opinion yawe, kora video imwe, agira igicuruzwa ucuruza, gira ibintu ushyira ku isoko, gerageza ibintu bishya. Niba utaragerageza gucuruza, wajya ukarangura utuntu duke, ukagerageza ugacuruza ukareba uko bimera. Kuko ushobora gusanga ariho hari umuhamagaro wawe, ugasanga uko gucuruza kwari kwarakubuza. Reba kategori urimo cyangwa reba ushaka kujyamo, ugerageze ikintu gishya kirimo, cyangwa ugende wige. Kwiga ntabwo bijya bipfa ubusa. Ubumenyi ufite igihe cyose bwakugoboka. Hari amahirwe aza agasanga ufite n'ubumenyi
bigahura n'ayo mahirwe ukayabyaza umusaruro. Confidence yubakwa step by step. Ntabwo ukimara kumva iki kiganiro ukajya kubishyira mu bikorwa, gahoro gahoro uzagenda urushaho gukora. Nk'uko nakubwiye wa umumotari akijya mu muhanda bwa mbere muri kaburimbo ntabwo agenda ku muvuduko cyangwa ngo ubone arakataka, abanza kugenda gake gake, ejo ukabona yongera akavuduko, ejo ukajya kubona atangiye kugira ukuntu yisodeka ukajya kubona ukuntu nyine abantu mugenda ku mamoto mujya mubibona. Icya kabiri, reka comparison, reka kwigereranya. Hari abantu bakurusha amafaranga, bakakurusha n'ubwiza, bakanakurusha n'ubushobozi n'ubwenge, sibyo? Nawe wowe ndabwira wowe uri kumva kino kiganiro, ikintu ufusha kiri unique kuri wowe. Nta muntu umenya byose kandi ntibazagushuke yuko hari umuntu ufite byose. Wowe hagarika kwigereranya. Hari ikintu nawe ubwawe ufite abandi uzi gukora abandi batashobora gukora. Reba icyo kintu ugishyiremo imbaraga kuruta ko wakigereranya ujye gushaka abantu followers bangana na runaka, ujya gushaka ubwiza. Niba udafite ubwiza ushobora kuba ufite amafaranga cyangwa ufite ubwenge cyangwa ufite buri kimwe gitandukanye n'ikindi n'icyundi afite. Emera imperfection. Ntutegereze ko ibintu biba byiza ngo utangire, witegereza ngo kuzagira amafaranga menshi. Hari n'ubwo ushobora kuzategereza ugasanga y'amafaranga wabitse wasiyo ujyamo wasiyo ugasanga itwaye twa dufaranga twawe twose. Rero tangira n'amafaranga make. Hari business nziza zatangiye ku bihumbi 20, 10, even n'ibihumbi 5 ziratangira kandi zibasha kugereka. Hari ukuntu utangira ukabona akanyungu ukabura kari, ndakubwiza ukuri yuko iyo business yawe ntabwo yamara igihe. Ibiganiro bivuga ku mafaranga tuzabiganiraho kuko nabyo biri mu bintu bishobora kugufasha. Yandikira muri comment uvuga ati ibiganiro by'amafaranga. Iryo jambo ryonyine ibiganiro by'amafaranga ndahita nangira kubikoraho mbiguhereza. Vuga neza kuri wowe, ivugeho ibyiza, iyo turireho ibyiza. Ujya ureba ukuntu abapasiteri bakavuga ngo bagiye bakwaturiraho ibintu, abatuye uzagira imodoka kandi abizi yuko iyo modoka ntazi wenda aho izava, ariko ufite icyizere kiri hejuru cy'uko ushobora kuzabona iyo modoka. Ibwire amagambo meza, ntukavuge ngo sinabishobora. Wowe bwira ubwonko bwawe. Burya ibintu twivugaho ubwonko bwacu roho yakira byumva, reka tutamwikure. Icyo gihe ni naho usanga ubwonko buri gukora ibyo ngibyo wabubwiye yuko ubwo bibifata nk'aho hari ibyo wabwiye kugenderaho. Ntabwo nkunda gusoza ikiganiro nta quotes nguhaye zishobora kugufasha. Quote ya mbere, confidence comes from action, not icyizere kizira mu gukora, ntabwo kizira mu kudamarara. Stop doubting yourself. Kwisuzugura nyine, kwiyumva wowe, ibyo bintu babarira ubihagarike. The moment you believe in yourself, everything changes. Umunota, igihe wizereyemo wowe, buri kintu cyose cyahinduka. Fear disappears when action begins. Fear disappears when action begins. Niba ushaka guhindura ubuzima bwawe, banza uhindure uko wibona. Ibitekerezo byawe biri mu bintu ushobora kugukiza cyangwa bikakwica. Believe in yourself even before the world does. Subscribe Chris Universe TV, share iyi video kandi wandike comment uti naratangiye cyangwa ndi gushyira, andika ngo ati natangiye kubaka icyizere muri njye. Nizere ko iyi video yakunogeye. Reka duhure mu biganiro by'ubutaha. Njye ndi Coach Nini, nshimiye cyane. Reka duhure mu biganiro by'ubutaha.